numwe mu bahawe inka. Among the cooperative members who received two cows, inka twazibonye tuzibabaye. We had a great need of having cows. Kwari dufite ibibazo byinshi by'ubukene. We had so many problems of poverty. Kwari dufite imiryango itabaho neza kuko itabona amata yo kunywa. We used to have bigger families who were struggling of finding milk. Kwari dufite amasambu yarumbye kubera ko atabona ifumbire. We had so many lands on which we could not produce because we did not have fertilizer. Kwari dufite inshuti n'abavandimwe bafite uburwayi bwa sida. We had our friends and relatives who were HIV positive and they could not find milk. Turabashimye kandi dushima n'Imana yabakoresheje kugira ngo muduhize inka. We thank you very much for providing these cows to us. Twaranezerewe kuko no mu bukene tubona zizadufasha kubona amafaranga. It is our pleasure that we have these cows because in the near future to come we shall be earning money from these cows. Nizimara kubyara tuzabona amata. Whenever they will give babies we shall be having milk. Nitubona amata tuzaha abana bacu imiryango yacu amata ndetse n'abarwayi. We shall be feeding our children with milk and those who are HIV positive. Dusagurira isoko tugurisha amata. And the remaining of that milk will be sold to the markets. Tubashe kubona n'amafaranga yo gutunga imiryango yacu mu bundi buryo bw'ubuzima busanzwe. And the money earned will be used to finance our families' problems. Ibyo rero amafaranga azadufasha mu buryo bwinshi. We shall be using that money to solve different problems. Tuzabasha kwishyurira abana bacu amashuri. We shall be able to finance school fees for our kids. Tuzabasha gukora uturimo tubasha kuduha amafaranga dukoresheje amafaranga avuye muri ya mata. We'll be able to have other project using that money. Tuzabasha no kurwaza abarwayi bagenzi bacu cyangwa se imiryango yacu ifite uburwayi bwa sida. And we shall be able to feed those who are HIV positive who are in a great need of finding milk. Ibyo byose tuzaba tubikesheje izi nka mwaduhaye. So we shall be able to finance all those things because of these cows. Turangije tubashimira. We thank you very much. Umutima w'urukundo mwagize n'ubumuntu mukadutekerezaho. We thank you for your loving heart you have had for us. Imana yo mu ijuru izabaha umugisha aho mwakuye izabakubire inshuro nyinshi. May God bless you and may God refill where you brought this money from. Tubifurije umugisha. We pray for your blessing. Wagutse. We pray for your bigger blessing. Kugira ngo mubashe kumenya n'izindi mbabare ziri hirya no hino mu mpande z'isi. So that even other vulnerable people all around the world will benefit from you. Kandi imirimo muriho mukora Imana yo mu ijuru izabahe ijuru izagenda ibaherekeje tuzahurire mu bwami. And we ask God to bless you for these wonderful works you are doing here. Numva nta kindi narenzaho kuri ibyo. Thank you. I'm so glad for what you have done. God bless you. Imana iguwe umugisha.